hatujemo gake none nkumva andi majwi aturuka hirya no hino nkaba nakumva ikintu kivugiwe cyangugo nkaba nakumva ikintu kivugiwe ikantarange hano kure cyane ya majwi nkumva arameze nkatujeho gake kasigara noneho nteshwe umutwe mbese nsererezwa n'ibitekerezo by'abantu ntekerezo z'abantu zikasakuriza nazo buriya umutima w'umuntu ijambo ry'Imana yavuga ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa hari ikintu kintangaza hari umukozi w'Imana avuga wigeze kugisha atangura kugira avuga ngo satani ngo ntamenya ngo ibyo dutekereje ngo amenye ibyo tuvuze ariko se nimba agiye narabashaga kumva icyo umuntu atekereje atabumbuye umunwa ni gute satani atumva intekerezo zacu byo bintu ntago ari ukubeshya gusahara buryo yenda abantu bajya buratandukanye harabajya yo bajya ngo gushaka amafaranga buryo bagenda mu bwo ngubwo bwo ntago mbizi ariko buryo nagiye mu ngewe nti nkabaruzi amen muri iyo myaka ibiri ntago wenda mu gutekereza kwawe mu buryo bw'umubiri wenda roho yawe yaragiye ni nayo yagufashaga gutekereza of course ariko ntekereza ko nubundi yo warusigaranye ku isi itagufashaga gukora ibintu gusa nabwo utabitekereje byo byose byo wakoraga bitekerezagaho ahubwo watekerezaga kuri famiye yawe kuri mama wawe wabifashe ute wabyakiriye ute kumva ko umwana wawe hari imyuka mibi yagiye mikamwinjira ikaba yanamutwarika mu kamushyira kureya yitorero cyangwa se kure y'amasengesho wamusengeraga kugira ngo amugereho we yabifashe ute wabyakiriye ute nkwa amazi bakayambuza ayo majwi yabagara amajwi menshi cyane amajwi yarambwiraga ati sohoka barambwiraga ngo nyisohoke nkumva none kwa gutinya umucyo nkumva biragiye nkaba ndasohotse nako ndakwambara umwenda utukura utavangemo nakanura gato yiga ubwo ubw'interuka yaje nibwo yagiye agenda mbona ari umuntu muzima agiye ntabwo nongeye kumwumva noneho rero abana b'abandimwe bakamuhamagara ntiyitabe njye nkumva ariko se ndi umwamikazi wande ndi umwamikazi wa hehe bishatse kuvuga iki ibyo byose simbitindeho nibwo nakurikiranye uburyo bwose n'ukuntu nashidutse numva ndumbukiye ahantu harehare cyane mbigitangira natangiye ndyamye nko mu nzozi ndota ndumbukiye ahantu hasi cyane ariko ntikwari kurota narabyumvise narabyumvise ko ndumbukiye ahantu hari hare cyane noneho mu gikundi cy'abantu benshi cyane n'amajwi menshi cyane ariko batangiye kumbwira ngo he ngura umwamikazi bakoma mu mashyi n'ingoma nyinshi cyane ngo ndi hano ngo naje ngo banzanye ngo cungire umutekano ngo ndi umurinzi wawe mama wihangane reka tubashimire tubifurize no kugira ibihe byiza bakunzi bya Show TV twizere ko mumeze neza nanone nitwa Christian imbere yanyu muri kuhabona famiye yanjye famiye rwose nakunze cyane bitewe nuko nanone bongeye kutwakira kugira ngo dukorane ikindi kiganiro gikura mu rujisho cyangwa se kivuga uko byari bimeze hariya ndetse no mu Rwanda uko byari bimeze uyu mumama mureba imbere yanyu yitwa Dafros nkuko yabibabwiye mu kigano giheruka yitwa Nyabyena Dafros uyu mukecu mureba imbere yanyu ni mamawe munda niwe wamubyaye niwe wasigaranye babana batatu yari yaramusigiye mu gihe yagiye muri Tanzania nibo tugiye kuganira uyu munsi bagiye kudusangiza byinshi cyane ariko mbere yaho mama ikaze ndagira ngo udusengere mu magambo make dutangire ikiganiro cyacu waramutse ariko umeze neza cyane umeze neza okay dusengere mu magambo make hanyuma dutangire ikiganiro cyacu uriteka mana ndagushimiye ndaguhimbaje gushimiye ko atura mu kigero muri iki gitondo tukaba duhumeka umwuka w'abazima ushimwe imana ngo hari icyubahiro uri imana igira neza wuzuye imbabazi n'ibambe uhora no kubabara kwinshi wakwiringiye ntacyo azakuburana imana kandi ugukorera ntazakurwa n'isoni komeza ube mu ruhande rwacu udutabare uturengere turi abanyantege nke kandi ube mu ruhande rwacu n'ube mu ruhande rwacu umubisha ntawe pfukamishije amavi y'umutima imbere yawe nuko imana ntacyo nagushinja warandinze
undi ndiri umuryango wampaye nubwo ngubu ndagushima nakora ntacyo nagushinja sinkubwira byinshi ibintu birabiriki kandi bimbira ubuntu mu izina ryawe nigera niwe mbyambarisha amen arakoze cyane mukecuru wacu ikaze dafros mamawe wazi gusenga ni umukristo cyane twaje tuganira mbwira ko ari n'umukristo ukomeye cyane niyo mpamvu rero tugiye gukorana iki kiganiro muri ubu buryo tugiye kuganira na dafros afite byinshi cyane n'ubundi nawe ari buze kutubwira bigendanye n'ubuzima yabayemo hariya murabizi ko ari byo twasorejeho mu kiganiro cyacu cy'ubushize nibyo twasorejeho nibyo tugira ngo tutangire tuganira rero dafroze umeze neza ariko umeze neza ndashimira umeze neza cyane imana iracyakurinze imana iracyandenze na mama wawe ameze neza mukecu umeze neza cyane umeze neza hanyuma uri buze kongera ijwi kugira ngo abantu badukurikiye hariya baze kubasha kukumva dafroze ubushize mu kiganiro cyose twasoreje ahantu abantu bifuza kumenya experience twara kronomese twarateranyije iminota duteranya amasaha iminsi imyaka dusanga waramaze ikuzimu imyaka ibiri wamaze hariya watubwiye ko nta kintu wumvaga nta kintu ubonaga nta bintu byinshi wabaguze ni ko watubwiye uyu munsi rero tugiye kubyinjiramo tugiye kubiganiraho tubwire hariya hepfo ejo na ngira ngo mu kigari cy'ubushize nakubwiraga ko abantu benshi batemera ko biriya bintu bibaho ziriya nkuru zitabaho bavuga ko ari ibintu byo kubeshya kwagezaho tubwire uti biriya bintu ntagari ukubeshya ni ibintu by'ukuri ongera ubitubwire kuko biriya bintu ni ukuri ntagari ukubeshya biriya bintu ntago ari ukubeshya gusa hari uburyo yenda abantu bajya buratandukanye hari abajyayo bajya ngo gushaka amafaranga uburyo bagendamo ubwo ngubwo bwo ntago mbizi ariko uburyo nagiyemo njyewe ni uburyo yenda najyanyweyo n'umuntu wandoze ashika roho yanjye ayijyanayo hasigara umubiri wanjye uwo mubiri wanjye niwo yenda bakoresheje gushyiramo imyuka mibi iwukontorora iwukoresha ariko njye wa nyawe ntabwo yariye ibyo rero nibyo tugiye kuganiraho mu kiganiro cyacu uyu munsi ariko nanone banza utubwire kwanza uri hariya muri iriya myaka ibiri watubwiye uburyo wagiye cyangwa se wajyanwe tubwira ko banakuruze ukabona kugenda tubwira ubuzima bwa hariya bwari bumeze bute ugera utubwire bahakwakiriye bate abantu bakwakiriye gute ese wajyanwe wowe watekerezaga ko cyangwa se wumvaga uri hehe wowe wabaga uri hehe kwanza mu kujyanwa ndabanza nsobanura ho gatoya yenda kuko maze gutanga ibiganiro ahantu henshi hatandukanye hari aho nabajijwe igihe namaze icyo genda biyoberwa kubera yuko nari ntarakora kubara ngo menye igihe byabereye nyuma ndetse nza kwibeshya mubwira ko ari nk'ukwezi ariko mu by'ukuri ntabwo ko ari ukwezi no kuvuga ngo nyuma nibwo naganirije umushuti wanjye noneho turavuga ati ariko nubwo hari ahantu nahabaye siko ntazi igihe namazeyo koko inkwiye kumenya igihe cya nyacyo namazeyo nibwo nabaze guhera kuri 2011 nagendeye na uriya mumama dukorana 2015 niho twakoranye hanyuma yaho nibwo nabaze amezi abiri ntiyuzuye ni nk'ukwezi gutyo nza kubara ku kwezi ngukuramo igihe cyose cyari gisigaye kugeza 2017 niho namenye ko ariho nabaye gutyo kuko ubuzima bwose nta bundi nigeze nakora nafatiwe mu kazi gato navuye nkiva mu kazi ke mfatirwa muri ka kazi ka wa mukobwa mpaye gukorera muri salo ye ntoya isanzwe nibwo nahariho nafatanirwa no kwakora nibwo nagiye mu nzu yanjye nifungiranamo ubuzima bwose buhindutse ibintu byose byahindutse ntagishobora kuba hanze ntagishobora kubona umucyo ntagishobora kuba mu bantu mbese ariko tukiri aho ngaho tubwire wamenye ko wagiye wari uri hehe nubwo ngo nshobora kumenya ko najyanwe ariko nari nsanzwe nari nijyanwe muri icyo gihe cyose namazeyo ntabwo nari nzi ko najyanwe namenye ko najyanwe mvuyeyo nibwo nakurikiranye uburyo bwose n'ukuntu nashidutse numva ndumbukiye ahantu harehare cyane mbigitangira natangiye ndyamye nko mu nzozi ndumbukiye ahantu hasi cyane ariko ntikwari kurota narabyumvise
narabyumvise ko ndumbu cyane hari hari cyane noneho mu gikundi cy'abantu benshi cyane namajwe menshi cyane ariko batangiye kumbwira ngo ngo he nguru umwami kazi nguru umwami kazi bakoma mu mashyi n'ingoma nyinshi cyane yego yewe ndashakumva ndashaka neza neza kumva koko ibyo wari uri mu nzu wari uri hanze wari uri ku kazi gashya cyangwa wari uri muri ghetto yawe n'ubundi muri Tanzania nakoze nari ndi muri ghetto yanjye muri Tanzania mu ijoro rimwe uryamye nta wundi muntu mwabonaga nta wundi nijye nibanaga wari ibanaga ntaranasinzira kwa kundi ujya mu gitandu karyama ariko kumva birahindutse muri wowe ukumva uguye hano hari hari iryo ni ryo tangira ryo kumva ko haraho ngiye kandi hatandukanye tugende rero nababona barakwakiriye eh baranyakiriye muri uramanutse barakwakiriye batangiye kukuvugisha ibindi bibindi bizazaho ukamubwira ati twibwire urwa hehe ese ababyeyi babitwa bande nabande tubwire umuryango wawe witwa nde abantu bakubazaga ntago wabagubaze nge sinana babona guretse kumva ko hari abantu turi kuvugana amajwi yabo nyumva kandi nkumva hari ahandi hantu ndi ariko ikintu batankore no kutuma mbareba no gutuma ubareba bari baguhumya amaso n'ubwo ngo warumeze nk'umuntu uri mu mwijima yego bakubaza amazina yawe urababwira wewe watekerezaga iki kwanza uvumvaga ntago wagize n'ishyaka ryo kumenya se ko mwe muri kumbaza ngo nitwa ndinde mwebwe muri bande nta kintu nigeze nta mbaraga nigeze nagira zo kuba nababaza muri bande cyangwa se hano ndihe cyangwa ndashaka kubareba ahubwo nge nakoraga icyo bansabye wakoraga icyo bagusabye cyo bambajije okay uburyo no muryo giye bambazaga ahubwo hari irindi ijwi numvaga ritandukanye nayo majwi ndikumva ijwi ritandukane naryo riraza rirambira ngo ntiwemere kubasubiza ibyo bakubajije ntubasubize niba kubaza namazina ntuyavuge ariko ngerageza kwifata kugira ngo ntabivuga biranga bikanga bikanga tukanye nico bambaje buryo mu cyose mbasubiza mukecu wari uri hano mu Rwanda ndetse wanasengeraga ho umukobwa wawe waramusengeraga uko n'umwana wawe kandi waramukundaga cyane waramusengeraga hanyuma hari ibyo Imana yakwerekaga muri ubwo buzima atari kuko nta nubwo nakuvugishaga yigeze kujya kuvugisha ariko nyuma amaze no kubimuhira agiye niho natangiye kumubura aragenda nyine bakamuhamagara ntiyitabe bahamagara ntiyitabe ndetse mbona umwaka urashize ariko nkajya nyine numva ibye ariko nanone bakande mu mutima nk'umuntu ati wihangane humura yatubwiye ko akigera muri Tanzania hari ibyo yabashaga gukora akagira atya akavuga ati reka ntekereze ku bana banjye ntekereze no kuri mama wanjye akagira ibyo abakorera nyuma aza kubavugisha nyine urumva yaranabuvugishaga nyuma yaho mumenya naho yagiye sinzi niba yarabibabwiye ubwo nawe araza kubitubwira nyuma yaho ari muri ibyo bibazo byo kuba yaragiye kuzimu ariko ajyanwe n'abarozi na Imana ntacyo yabiberekagaho muri iyo minsi amaze kugenda cyajya akaza no kumusura akohereza n'amafaranga nkagura imyenda y'abana biga ubwo imperuka yaje nibwo yagiye agenda mbona ari umuntu muzima agiye ntabwo nongeye kumwumva noneho rero abana b'abandimwe bakamuhamagara ntiyitabe telefoni bagira ngo ntakiyifite mbega kugeza igihe bagira ngo ntakiriho nanjye banga kumbwira uko bimeze ariko rero biratinda naramuhebye nyine naricecekeye ikindi naraje aje nimurebye ndamuyoberwa nsanga yarahindutse yabaye nk'umuzimu ndi ananutse cyane cyane nyine cyakora barakomeje Imana arambara mwondora yaba yaramusaza we niho yagiye namubonye byaratinze ariko arambwira ati naje hambere namaze iminsi kwa musaza wanjye ati iyo uza kumbona nkiza ntiwari no kumenya uwo ari we ariko nyuma rero mbonagiye atohoka arakira noneho dore kwasa
mukecuru atubwiye ibintu byinshi uretse ko hari n'ibindi ari buze kutubwira ukiri hariye ari buze wenda kubitubwira bibwire n'abantu uburyo wenda Imana yacishaga mu bahanuzi bakamuhanura bakamubwira bati ntakujya kubirondora icyo nzi nuko namubonye aje gusa kandi ibyamubayeho yaragiye nitwari kumwe n'ubizi ariko icyo nshimye Imana nuko nambonye yaje icyo shima imana uko mubonye nuko namubonye iryo shimwe ufite rikomeye n'ukuri n'ukuri rwose Imana ishimwe rero hanyuma da Frost mama wawe aravuga ati ishimwe nuko nakubonyuza uri muzima ndetse n'abavandimwe bakagufasha kukwitaho ukongera ukagaruka mu buzima busanzwe uri warajyanwe uri hariya rero ntago watekerezaga ku babyeyi bawe ku bana bawe ndavuga warajyanwe nyine uri hariya bari abantu bamaze kukubaza amazina barimo no kukutembereza hariya nyine hari hose wagenda kubona ntago watekerezaga ku bana bawe ku wasize kuri mukecuru wawe ntago nabatekerejeho kuko nta kintu nitekerezaga cyerekeranye n'ubuzima bwanjye nta nicyo nibazaga ahubwo hari igihe cyageze ubwo buzima mbugumamo bwo nayo majwi n'iki sigira numva no ntanagaruka kambwira ati ntuzasubira iwanyu ntuzagira aho ujya turagushaka ntuzagira ikintu na kimwe ukora kugira ngo uve no hano sigira numva ndahakunze nkumva sinzanahava koko nkumva sinzagaruka mu Rwanda kuko hari igihe nageraga nkatekereza ko ndi ntari mu Rwanda nkumva ngarutse ku muryango wanjye ngutekerejeho agahe gato cyane yamajwi yatambwira ati wapi wapi ntabwo uzasubirayo ahubwo hano ni iwanyu aha niho mu muryango wawe aha niho ugomba kuzagumukana apfira mwabaga mubayeho mutese mwaryaga iki mwari wabonaga se wari utangiye kujya noneho babona amasura babaga wambaye iki wewe wabaga wambaye iki wibonaga gute nyine tubwire mu byukuri ntago nigeraga nababona amaso ku maso ku maso gusa nuko habagaho igihe noneho nkabona nk'abantu baca mu nkuta kuko nabaga ndi mu nzu ntasohoka nkabona abantu baca mu nkuta nkabona basanzeyo barabandaga basanze aho ngaho mu nzu nkabareba nkabona ibintu bidasanzwe nyine ariko nkumva nta nicyo binambwiye noneho ukuntu nari mbayeho nashakaga kunywa amazi bakayambuza ayo majwi yabagara amajwi menshi cyane kandi utatandukanye ubwoko bwayo gusa menshi akaba yakuvuza ingoma no gukoma mu mashyi no kuvuga muri rya zina ngori umwamikazi njye nkumva ariko se ndi umwamikazi wande ndi umwamikazi wa hehe bishatse kuvuga iki byo byose simbitindeho ariko ayo majwi yaranjuje ubyega njye nashakaga no gufata uburyo yenda ntayumva ariko bikanga nagerageza no kuyibuza wapi ntago byankundiraga none se ikintu byankundiraga sorry ikintu byankundiraga ko narye ni imboga z'ibyatsi n'ubugari bw'ibigori bya bigori byibise bidakoye ni sinzi ukuntu byari bimeze mbese bwari ubugari bw'ibigori n'izimboga zitwa sukuma wiki nta bindi biryo nene ukabirya bitetse cyangwa bidatetse nabitogosa nabite byabaga bitetse ariko bakantegeka kubikarangisha amavuta menshi ari wowe ubyikorera yego ari byo mbyikorera nkabikarangisha amavuta menshi ariko namara kubirya nkagira inyota rero kubera ya mavuta nkagira inyota nyinshi cyane ngashaka kunywa amazi najya gusuka amazi ngonwe ba ati stop ntubikore nuyanywa urishyura ikiguzi abantu babikubwiraga nubu ntago ari wakabawe mu matwi yanjye ayo majwi mu matwi yawe cyangwa se nkumva inzu yose yizuye ayo majwi niyo yabimbwiraga ariko ntababona kuki utatekereje ko bo nabyo uri bubitubwireho watekerezaga icyo uri aho ngaho ubwawe utabasha gufata icyemezo ku bwawe ngo ukore icyo ushaka ukore icyo wumva watekereje nta gitekerezo na kimwe nagiraga nta na gahunda nihaga ubwanjye nasigaraga ngenda kuri gahunda yabo nkumva gusa icyo bambwiye ariko ukibona ugenda mu nzira wenyine mu nzira sinapfaga kujyayo keretse iyo bambwiraga ati soho kugende uri aho ngaho mu cyumba kimwe cyangwa mu nzu mu nzu imwe mu cyumba kimwe urebye ne yabagara ishambureti ariko nini irimo igitanda cyanjye hano ku ruhande hari ibindi bintu by'ibikoresho byanjye ariko yari yabagara inzu ya icyumba cyanjye nicaye nk'ubu nicaye ngenda nko ku gitanda kandi bakantegeka ngo urebe hariya mu rukuta ahantu hamwe gusa nka kare kanu karebe kuryo utaza gutusha ureba hirya cyangwa hino aho washyize imboni uba ari huyigumisha ati kuko niwe ugomba kutuzanira connection yo kugira ngo turebe
hano hari televiziyo yacu tugomba kureberamo ibyacu byose wowe rero niwe connection ureba hano hamwe guse none se haba gutyo mu kigihano nyine nkareba ngaturumbura ntahumbya nareba hirya no hino aho ndakize imboneka guma ari hwire mwateranaga ryarise ko wari umwamikazi ntago umwamikazi ajagira cyagateranya abantu kabwira ati nemuze ese ubundi wari ufite umwami ko wari umwamikazi ariko se wari ufite umwami nange ntago mbizi kuko nta mwami nabonye nta nizo nama niki ariko iyo bazijyagamo numvaga ko ibi amagambo bavuga barevuga nkumva bateranye bagaterana noneho bagaterana bazanye ngo nabana banjye aho ngaho bakambwira ati abana bawe twabazanye rero reka tukumvishe ikimenyetso nkumva nk'umwana wanjye avugiye mu ndanye ya majwi nkumva amajwi y'umwana wanjye nzi ijwi rye neza neza nzi nkumva mvugiye mu nda yanjye ngo mama ngo wicare neza ngo utamvuna ngo utajya muri wose ngo kanturamo ngo nigewe ndimo rimwe na rimwe bagakoresha n'amajwi ya mama nayo nkayumva nko mu rukuta avuga umva arambwe ngo mwana wanjye ngo nigewe ngo mama wawe Helena ngo ndi hano ngo naje ngo banzanye ngo cungire umutekano ngo ndi umurinzi wawe mama wihangane nyine nuko byagenze ariko byararangiye nuko mama uri yihangana rwose nubundi ni ubuhamya kandi no gushimira imana ko hari ibyo yakoze sibyo nabikoze nyine ubundi si kindi mbabwira n'igi nabi byo byo nababwiye nabibabwiye sinajyanye nawe nta nundi bari kumwe ngo azambwira n'inkuru ariko uko namubonye aje nabonye aje ari umuzuke kuko none se mu rugo mwafashe ntago mwamubajije ngo mubaze ati uvuye hehe wabaga hehe wabaga muhe buzima ngo nawe ntanje niko yambwiye niko yakubwiye niko yambwiraga hanyuma umaze kubyumva bitewe n'uko uri umukristo kandi twasanze uri umukristo kuko unasengera muri iriya torero tutari buze kuvuga hano wabifashe ute wabyakiriye ute kumva ko umwana wawe hari imyuka mibi yagiyemo ikamwinjira ikaba yanamutwara ikamushyira kure ya y'itorero cyangwa se kure y'amasengesho wamusengeraga kugira ngo amugereho wowe wabifashe ute wabyakiriye ute nabifashe nk'uko nyine nasengaga henda nkavuga nk'amashengesho ngashima imana nyine yamuzanye kewe nuko natekereje ariko ndashima imana ndetse nshima no mu nzu y'imana ku mwana wanjye namubonye iyo wicaraga mu rugo wajya guhiga umuhigo ukavuga ati mana ati ndakunyuzanzanira umukobwa wanjye narabivugaga ibyo byonyine narabivugaga nawe kandi urabireba ese umwana wawe wabavu ntawambwiye ati yarapfuye ntawambwiye ati usibye ko namubuze gusa kandi bamuhamagara muri telefoni nk'uko bavuganaga nkamubura hanyuma rero umaze kubona agarutse umaze no kubona nabonye nyine agarutse asanga turi aho yadusize niho tukiri ariko hadusanze araza arambwira ati nanone aba bana nawe simba ajyana ngo ngusige nawe ngwino tugende ahera akaro aratuzana cyane ko nta naho yari afite aho wari ufite uba mukecu ntaho wari ucumbitse nari ncumbitse nyine nta rugo nari ngifite kandi byose wabikoraga kugira ngo uzabone umukobwa wawe naramubonye rero imana yaramunzaniye kandi n'abana yansigiye sijye wabarezi igihe nyine n'abavandimwe bose twarafatanyije barabarira ndi nawe mbona araje imana ishimwe rero y'icyubahiro icyubahiro nzakomeza nyihe icyubahiro kandi ntuzatesha kuzayinambeho rwose zayinambaho nyine zayinambaho cyane azayigwa inyuma hanyuma tubwire dafro turi kugenda twinjira mu gice cya nyuma kugira ngo tuze no gusoza ukiriyo rero ukiriyo hari ibimenyetso watangiye kubona ko utari mu buzima busanzwe uriyo ibyo bimenyetso ni ibihe byatangiye kukwereka ko utari mu buzima busanzwe ahubwo umeze nk'uwatwawe rimwe na rimwe bantegekaga kwambara imyenda y'amabara ishuka naraye munsi nongera kuyiraramo ikindi bambuzaga gusokoza imisatsi yanjye narogaga bambuza no kwisiga amavuta ariko ngakaraba ariko sinasokoza imisatsi ikindi rimwe na rimwe nasangaga ninyariye mu gitanda kandi iyo nibyabaga ntibyajyaga bimba kandi sinananywaga n'amazi nta nubwo sinavuga ngo ni iki cyatumye ibyo bikora
ariko kandi bikabaho ugasubikaba byinshi cyane binakabije birenze kadi ariko mu kanya gato nk'iminota 30 ikaba yumutse naze ukagira ngo nayanitse cyangwa se ukagira ngo mbese yo nahagurukaga gato cyane nkihuzahuza gutya nasangaga yumye. Hari ikindi kintu kandi nabwo nibagiye nko kuba nabwira abantu bashobora kumva inkuru yanjye. Hari igihe kandi byantegekaga ngo rica ugire ute mpfundire nga ubwo nkicara koko umva amarira sinza hanaturutse nkarira amarira menshi cyane akamanuka kandi bakambuza kwihanagura akaza amarira menshi cyane hano hose ngato tugasanga igituza hose natose n'imyenda natose kugeza n'imyenda kubire yose yatose bakambira ngo saba kwihanagure afata igihe cyo kwihanagura no guhindura imyenda. Iki kintu n'ubwa mbere nkibabwiye kuko mu buhamya bw'ishara ibintu uvuga akabona ibyo bibagirwa akabibyucaho uvuga ngo rero abantu bankurikiye niba bazajya bumvamo ibindi bintu bishyashya nuko nyine biba byagenze ya bibaho cyane bibaho cyane. Hanyuma ahantu wabaga byumvikane ko wahabaga nyine nk'uwahakodeshaga nahabaga nk'uwahakodeshaga hari umuntu ushaka kwibaza akavuga ati niba warakodeshaga kandi ukaba warajyanwe nta kazi ufite no kwa ngo inzu urimo uyifungiwemo umeze nk'uyifungiwemo nta suku urimo kuhakora urumva nta bikoresho urimo kuhoza ntaki igitanda uburiri n'ibiki uraho ngaho to simplement umeze gutyo. Umuntu ashobora kwibaza inzu ntago wayishyuraga iki nyirayo kuyimaramo hafi umwaka n'igice imyaka ibiri utamwishyura udakora isuku aho ngaho haza abantu cyangwa se ngo ntibagusure n'ibiki tubwire nyine byabaga bimeze bite ayo majwi kuko rero yankotororaga sinageraga gutuza ubundi saha amasa 28 kuri 28 mu mutwe wanjye amajwi yari urujya n'uruza amwantegeka andagira gutya na gutya no kuvuga ngo icyo gihe amajwi yarambwiraga ati sohoka barambwiraga ngo nisohoke nkumva none kwa gutinya umucyo nkumva biragiye nkaba ndasohotse nakunda kwambara umwenda utukura utavangemo n'akantu na gato noneho nkarenzaho agakote k'umukara iyo niyo myenda nagiraga nambara iyo nasohokaga niyo myenda bantegekaga kwambara cyangwa se naba nta wambaye nkambara undi w'umuhondo ariko arimo yamabara y'imitukutuku ngasohoka rero nkagenda nkerekeza ku isoko ryitwa Kirombero hafi na yasara y'abamunyarwanda nakoreragamo niho nahasangaga rero abantu basa nk'abantegereje ariko nubwo nagendaga numvaga amajwi noneho ya majwi yasaga nk'atujemo gake noneho nkumva andi majwi aturuka hirya no hino nkaba nakumva ikintu kivugiwe icyangogo nkaba nakumva ikintu kivugiwe ikantarangiye ahantu kure cyane ya majwi nkumva arameze nk'atujeho gake nkasigara noneho nteshwa umutwe mbese nsererezwa n'ibitekerezo by'abantu ntekerezo z'abantu zikasakuriza nazo buriya umutima w'umuntu ijambo ry'Imana yavuga ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa. Hari ikintu kintangaza hari umukozi w'Imana wigeze kugisha atanga urugero avuga ngo satani ngo ntamenya ngo ibyo dutekereje ngo amenye ibyo tuvuze ariko se nimba agiye narabashaga kumva icyo umuntu atekereje atabumbuye umunwa ni gute satani atumva intekerezo zacu ni ikibazo nkubwo utekereje uri kunde nkubwo uri kundeba cyangwa se undi muntu ucaye ku ruhande rwanjye atari kuvuga nagomba kumva ibyo ari gutekereza kandi umutima wo kansakuriza cyane buryo umutima ugira gasakugira kavuyo ubutezeho mikoro mwakumva narumiwe birakomeye cyane ndagira ngo nkomeze ubwo ndagira ngo umbwire uburyo wishyiraga inzu yee nibyo ngiye kukomereza nasangaga abantu basa nk'aho bantegereje ntaza aho banaturutse tutanaziranye kuko bakambwira ati yo twarakubuze disese wari waragiye hereko n'imisatsi yacu yabaye yatwereyeho reba ukuntu twabaye ati dusuke bagahita bicara buri muntu wese acaha hajya kuzana menshi abantu batarenze abantu 10 ukabasuka n'uwundi ukiri hariya aho nabasangaga ho ku muhanda washoboraga gusukira hano bonye cyangwa se sinzi nimba ari ibyo bihenda narindemo ariko aho nabasangaga niho nabasukiraga nkabasuka. So abantu badukurikiye bumve ko umwuka umwe cyangwa se roho yawe yari iri kuzimu pe housing icyo twakwita umubiri urakoze cyane uri hano ari na ukoreshwa n'imyuka mibi gusa nubwo ngo iyo housing cyangwa se umubiri wawe ni wowe wakoraga
ibyo bikorwa byo gusuka abantu ibyo bikorwa bitandukanye byinjiza amafaranga bishobora neza ko ari roho yajyanywe umubiri uri hejuru noneho ni nayo mpamvu nashoboraga no kurya bira abantegekagane nayo mpamvu nashoboraga no gusuka kukurumba umubiri ntiwaburi kuzima ngo zo nakora ibyo bintu bigaragara nkabasuka vuba vuba nkabona ndabarangije vuba vuba mu gihe gito cyane bakaba bampaye 100,000 nkabikangombwa ko ngenda nkishyuramo inzu wishyuraga inzu uri kuzimu nubwo ngo nyine uho yawe yari iri hariye muri ubwo buzima nyine bwo burwayi nge navuga ko ari nk'uburwayi basi nari mfite kugira ngo babyumve yego nkagenda nkabona nishyuye inzu nkabona ndagiye nca ku isoko nihuse cyane ariko nkagenda nkagura za mboga narananutse ku buryo nubwo nagendaga mu muhanda wumva ko ibyo bintu nayo mazemo imyaka myinshi nubwo nari nibeshye ntazi gihe gusa nageze nyuma ndabara asanga namaze igihe kinini nari narananutse ku buryo inyama zose zamvuyeho hasigara igufa gusa ritwikirijwe n'uruho niyo nagendaga mu nzira umuyaga ugahuha pe umuyaga bisanzwe usuko narindaga guhagarara kugira ngo mbanze ntuze numve narinda kwitura hasi muri iyo myaka ibiri ntago wenda mu gutekereza kwawe mu buryo bw'umubiri wenda roho yawe yaragiye ni nayo yagufashaga gutekereza of course ariko ntekereza ko nubundi yo warusigaranye ku isi itagufashaga gukora ibintu gusa nabwo utabitekereje ibyo byose byo wakoraga bitekerezagaho ahubwo watekerezaga kuri famiye yawe kuri mama wawe ntago watekerezaga kubana bawe wamaze hafi umwaka umwe n'igice cy'imyaka ibiri utekereza kuri famiye yawe wasize nagezaho n'ubuzima meze gutyo ndabumenyera ndanabukunda kuko babo nkundishaga ati rebu meze neza uri umwamikazi wacu uzagenda ujye hehe ugomba kuguma hano ngeraho nange ndabikunda noneho bananyogeza kwa kundi nguri marikia uri umwamikazi ngezaho nange ndabikunda ndabyakira nta kibazo mu nyongeze za ngoma bazikoma n'amashyina amajwi noneho nange sigara numva nansa nkaho nabimenyereye mbese ku buryo numvaga nta n'igitekerezo mfite cy'umuryango wanjye. Okay. Hama ubuvuyeyo uraje ugaritse mu Rwanda ibyo bintu bigushizemo wabitubwiye mu kiganiro cyabanje. Ku buryo wavuyeyo nubwo tutabirambuye n'ubundi ntago turibuze kubirambura kuko abandi bantu bagiye babibona hano we ntatandukanye ahantu bagiye utanga uhamya kuko ni henshi. Ugeze inaha mukecuru arebye asanga warumye warananutse inzara yarakwishe birumvikana ko kutaryaga rimwe na rimwe ibyo wariye bikanakunanira uraje rero ugeze mu Rwanda direct ahantu hambere uhingukiye ne mu rugo ukubitanye na mama wawe wageze mu buzima busanzwe wavuye hahande wumvishe umeze ute wumvishe yine uwakiriye mama wawe gute umubonye gute wabyakire gute kongera kumubona nyuma y'igihe cyose cyari kishize mutavugana kuri telefone mutanabonana amaso ku maso icyambere nagize isoni ahubwo zo kubahinguka mu maso kubera ko nari meze n'igihe cyarashize narabatereranye nibaza n'uburyo kibari babayeho njye numvaga ntari buna basangaho n'abasize nkumva ko yenda byabayinaniye byabayobeye bakanahava bakagenda kubera ko mama n'ubundi yaracumbitse mu nzu twashoboraga kwishyura nyine inzu zo mu cyaro zishyirwa make cyane ndabwira nuko byagenda kose yenda abavandimwe banjye bazamufasha cyangwa se nibinanga sinza aho mama nzamukura n'abana ariko jyewe nkuko yabivuzeho ntago nagiye kwa musaza wanjye nta muntu n'umwe mu muryango nigeze najyayo kuko nari meze nayo ntashaka ko banambona ahubwo mu dufaranga duke nari nshigaje tw'urugendo nari mfite nitwo nashakishijemo akazu gato ni hano hafa aho kabusunzu akazu k'ibyondo ariko kari gafite bya bikoko by'udusikorupiyoni iki k'ibyondo pe ku buryo wanegamaga gutya ugasanga ibitaka byashungutse byamanutse ako kazu niko nabaye nkawo nihishemo mvuge ngo nuko kwihishamo noneho nibwo hari umumama w'inshuti yanjye nyine ari we wamfashaga rimwe na rimwe tunajyana gusenga hepfo hano kwa mutwe ibyo birarangira bananye banakamatira kanjye ageze aharamfasha mpa kandi ko kwifashisha ubwo niko nanaryana mfasha kama ibyo kurya n'iki ubuzima bugenda buza gake gake mbona noneho birafaza ari kuruta uko nari naje nibwo navuze ngo noneho reka nshaka uryo njya mu rugo bandebe uko bimeze kose amagufa yarasibanganye ibyo byose barambona ko nararwaye nka malaria yenda nkananuka bisanzwe nibwo nagiye rero ngezeyo mu byukuri kubabona nagize amarira nararize abana barande basaga basi
barasurufuye barasana nabo byumve ariko nyine ndababwira n'ubonagarutse noneho umvaga ko nta kintu kizongera gutuma wabasiga nubundi muzi Kigali rero mwaje Kigali byari byose watubwiye kunifuza no gushimira abantu baguteye inkunga babafashije kuko byari bihe bitoroshye uvuye ahantu urufite amafaranga urufite n'ibikoresho byawe n'ibiki ariko kubera abantu babivuyemo uje mu Rwanda ni nko gutangira hazero nta kintu ufite mu rugo ntago bari bafite ahantu baba mukecuru ntago yari afite ahantu aba tunashimira abantu bagufashije sinzi iyo tuvuga ibintu byo gushima umuntu afite ishimwe rye ku mutima we ashobora gushima abantu urumva nkiza n'ubundi ntago naye sinza ngo mpite nzana abana direct naraje gusanda basura ngo bambone ko mpari kuko ntano naye mfite mbajyana kuko sine kubajyana muri kakazi kw'ibyondo ndabwira nti munyihanganire niba uri imisi mike cyane babanza no kunyigondereza bati ntudusiga none ntawano twazongera kugukura ariko mbahikize ndababwira nti mumpe nibura icyumweru nibwo naje mva muri kakazu kabi cyane peka ariko n'ahantu ku musozi n'abana ntibari no kuza ngo bahage bari no kurunduka munsi y'umugongozi nibwo nagiye mu kandi kagashamburete nako gatoya kari ruguru iyo ngiyo kwishyamba nibwo rero navuze nuko biri kose uko hasa kose ntacyo bindi kingenze nuko mba hamwe n'umuryango wanjye bwa buzima bubi nabamo ariko nkabanamo n'umuryango wanjye cyo naryayi naburara nta kintu bizaba bitwaye nibwo rero naje bakaba bazi ngo baje mu buzima bwiza baje kuba ahantu heza baje Kigali ariko bahageze barume gusa mama ngo tuje kuba hano ni cyane nta kundi namukecuru yari ahari mbona nabatuye aho bose barumirwa twari kumwe warahabonye ubuga bukira bati musubize ku isaha mujye kwihinga twabanje kuhagirira ubukene ariko rero hanyuma tubana tuguriye matora nyine ka kandi wumva bamuhaye niko yarayeho ariko atugurira materiale yacu n'aba bana tu nuko rero dafro ubona matera uraguze n'utundi dukoresha Imana iragufashije ariko mu bufasha bw'abantu bagiye baguha unashimira uyu munsi yego ese kugira ngo mbabone byagenze gute gusa hari inkuru yanjye natanze kuri simbe natanze igice cya mbere nsubira gutanga ikindi gice cya kabiri mbasha no gusigara nimero yanjye mu by'ukuri hari abantu Imana yakoresheje si benshi ariko uko bangana kose baba umwe cyangwa babiri ijya ari abumumaro biba ari byiza cyane noneho ndibuka hari umwe wampamagaye arambwira ati se uri hehe ndashaka no kureba ahantu bagengera n'isoni ndavuga se kuki ushaka kumpamagara video call ndabishaka ndagira ngo ndebe kumeze ndebe koko ko ari wa wundi waduhaye ikiganiro cyane ndavuga nti nta kibazo mu gatelefone nari mfite nyine arabikora arebye ahantu mba naho ndyamye arumirwa urana koko hari igihe yenda umuntu ashobora kukureba isura ariko bikabaho ugacika ukaba yareba n'ahantu hose hari igihe satani aguhisha ino imana iguhisha ariko abasha kubona naho ndyamye abasha no kureba ko kumba ndimo akabona inguni hano na hari akabona na ntuzirimo cyane ati se none akumva n'urusaku hari n'urusaku noneho urusaku rukomeye cyane kuko nabaga hafi yakaba munsi y'ahantu nyine hakakavuyo ati koko umuntu w'Imana ukaba ahantu hameze gutyo atumva nkubwire hari ikintu ngiye kugukorera ngiye kukwimura aho hantu Imana ifashe ariko mu minsi mike genda ushaka inzu numva ni igitangaza gikomeye cyane ubwo nciye ni muri make kuko ni byinshi cyane yego ariko mu by'ukuri uwo muntu aranyimura aravuga ati
aho hantu have nta kuno umuntu w'Imana umukozi w'Imana yaba hantu hameze gutyo uwo muntu ndamushimiye cyane mu byukuri urabona ko nibura mfite aho kuba mfite urabona ndanice mfite dutebe nicayemo urano ko ntaho intaki Imana itakoze abantu mwe babiri n'ukuri ndabashimira bari yumva barize nta n'umwe ari ngombwa kuvuga amazina gusa niba hari nabandi bafite ubufasha n'ubundi ufite abantu urihira kandi nta kazi gahamye ufite ufite abantu urihira ugira ngo ni babiri batatu urihira amashuri nabakuru nabonye ni bakuru cyane ufite na mukecuru ugomba kwitaho nta kazi gahamye ufite ugomba kwishyura inzu n'ibiki ngira ngo n'ufite ubufasha ngo araza kuguhamagara yanabugushyikiriza pe yabugushyikiriza kandi burya umugisha uva kugutanga ntabwo uva kukwakira nicyo kintu abantu twese tuba tutuze cyangwa se twamenye rero ubuzima ubayemo nubwo watekerezaga kuzaburimo mu myaka ufite uyu munsi hari icyo ubitekerezaho cyo ukavuga ati Imana ari inzozi nari mfite zo kuzabaho gutya na gutya mama wanjye meze gutya abana wanjye bameze gutya ariko aho bigeze uyu munsi si ku mugambi wanjye ahubwo ni umugambi wa satani ukavuga ati gusa ndayishimye si ku mugambi wanjye ni umugambi w'Imana mu byukuri ntabwo inzozi zanjye nabashe kuzigeraho urumva hari igihe cya satani yanjyanye mu ruzerero gahunda zimwe zigenda zipfiramo n'inzi ko nzashaka umugabo umugabo wanjye ku giti cyanjye tukagira umuryango tugatunga tukagira ibintu siko byagenze ubu sujye ubitekereza uracyari muto ndanjye mbitekereza cyane nkibaza ukuntu nari kuba meze muri icyo gihe ubu se bwo njye ndibaza urabitekereza ko n'ubundi iyo gahunda ukifite cyane ko kiri muto ikintu kize imbere se nshyize imbere umuryango wanjye cyane yenda navuga ngo narongeye ndarota nyuma y'ibyahise nyuma y'ibyaciyeho narongeye ndarota kuko iza mbere zo yenda navuga ko wa satani yabyishe ariko ubu numva nibura Imana ifashije kampa umugisha nkagira inzu yanjye mbamo n'abana banjye kuko urabona hano ndakodesha nimba umuntu w'Imana yaravuze ati kuyo uzajya ukodesha iyo nzu uzajya ushaka make nanjye nkongeraho ayandi kandi haba hari na sharge nyinshi cyane urabona abana batatu n'urugamba rutoroshye n'amashuri urumva uretse no hari n'ibindi byinshi cyane buriya mu buzima umuntu akenera noneho byongeho n'umukecuru ungana gutya nabwo ntabwo babyoroshye ubu nabo bakiri abamese nk'umwana nabo bakeneye kwitabwaho cyane kandi nanjye mu buzima bwanjye busanzwe turi kugana ku musozi w'ikiganiro cyacu uyu munsi ariko ndagira ngo nsabe umukecuru n'ubundi ndetse gato hari akanuri nibagiwe ku bintu mbaje by'inzozi ni iki yego mba numva na bishobotse hagira nk'inzu yanjye mbamo n'abana banjye ikindi kandi mu kazi kanjye nkora ko gusuka njangira n'abanyeshuri rimwe na rimwe nigisha ndaza kwerekana amafoto yaho nakoze ikintu cy'igitabo cyitwa portfolio nyibikaho nyibikamo amafoto y'akazi kanjye rero nakuriya nigisha bari abanyeshuri bisaba ko mbasanga iwabo nkajya kubigisha ibaze ngize nk'abanyeshuri bangaye batandukanye bibari ibibazo ubwo nabwo Imana impaye umugisha nkagira nka saro yanjye nibura abo banyeshuri bakajya basanga nkabafashirizamo kandi uretse no kuba yenda hari n'abandi nafasha nabo yenda bafite ibibazo nk'ibyo nagize bashatse mu buryo bitameze neza hari igihe rero ukavuga ati reka nkorere umugisha nanjye naherewe ubona reka nanjye ntangire ubona ibyo nabyo byaba byiza cyane kugira aderese mbese mu kazi nibyo nshatse kuvuga so abantu barimo kutwumva rero ubwo bafite uko bafasha ku ruhande rumwe cyangwa se urundi gufasha bigira umumaro mwinshi bitanga n'umugisha kubikoze abikunze urakoze cyane kandi murakoze cyane kutuganiriza kuri ubuhamya burebure n'ubundi tugarutseho cyane cyane tuvuga ku byo Imana yabakoreye mukecu sinzi niba hari ijambo wabwira abantu bagize icyo bakora bagiye babafasha niba wabashimira ukabasabira umugisha abantu badufashe kuva muri turiya tuzu twabagamo nubwo yendaye muri ba basinzi n'ukuri ntabwo twagiraga aho twiwe no gusohoka hanze ahubwo yagiraga ikibazo cyane baraturukiraga
bakaza kuruka imbere y'umuryango tukabura ahantu tunyura bakaza kutwinjira n'abasinze tukagomba kubasohora uyu mukobwa akirana n'ababasohora ariko nshimira abantu badukuye hariya hantu ubu dore tumenye ndayishima kuko yampaye kumwicara ndashimira bariya bantu Imana izabantera umugisha bankuyeho igisuzuguriro badukuraho igisuzuguriro ni ukuri Imana dusenga yaradukoreye ntabwo icyubahiro The Frost ubutumwa waha abantu badukurikiye ntabwo biba byoroshye ariko uriya umugisha w'umubyeyi w'umuntu mukuru uriya ntekereza ko ari umugisha ukomeye cyane banarimbaruzi ariko dusabe n'abantu babikoze bazaze babasure ni ukuri bazaze basure mukecuru bazaze bagusure bazaze bansure barebe naho banyicaje n'ahantu navuye kandi rwose abantu niba batwumva badukurikiye bazaze basure mukecuru barebe uko asigaye ameze uyu munsi barebe na Dafroza ubuzima babayeho bazaze baturebe bazaze nzabarebe mu maso nibo bandebe ubugubu bampaye ibintu nk'ubukunguku ariko ntabazi ntabaruzi amen mukecuru ko biri uvuga ngo ukoko kw'ibumoso ntarya ni uko kw'ibumoso ni ukw'iburyo ukoko kw'iburyo ngo ni gutanga kw'ibumoso ntikabimenye abo bantu si ubaramutse bavuze ati mukecuru ntabwo tuzaza byagenda bite bazaza ntibabinyeretse se ubu se simbiruzi bazaza Ok, Dafuro, reka tubashimire rero mwakoze kuganira natwe. Imana ibahe imigisha myinshi. Reka nanjye mbashimire mwese mwari mukurikiye ikiganiro. Mbifurize kugira ibihe byiza kandi utarakanda subscribe uyikande ku byahishuwe TV tujye tukugezaho ibiganiro byinshi bitandukanye. Hanyuma nakande kuri iyo nzogera kugira ngo ujye ubasha kuba notified ku biganiro byose tukugezaho muri rusange. Nitwa Chrisye Ishema, mugire ibihe byiza.